Yesashimwe ndashimira Imana kubw'uyu mwanya iduhaye wo kongera kumva ijambo ryayo. Abenshi ntabwo twaherukanaga, byabaye ngombwa ko na famiye tujya mu gihugu cy'Ubudage, kuko umwana dutwite yari yagize madamu atwite yari yagize ikibazo, ariko Imana yakoze igitangaza. Turimo turabona ukuboko kw'Imana, kandi abaganga batubwiye ko byose bimeze neza. Mwarakoze kudusengera, turabazirikana kandi turabakunda. Nitwa Manase Tuyizere, ndi umupasiteri muri Saint Etienne. Nkaba ngiriwe umugisha wo kuganira namwe muri iyi gahunda y'icyumweru cyera cyangwa icyumweru gitagatifu, aho twitegura kwizihiza Pasika. Rero ndabashuje mwese abaduteze amatwi muri mu ngo zanyu, aho mudukurikiye ku ikoranabuhanga. Uyu munsi turi bube tuganira ku byanditswe byera tubona mu butumwa bwa Yohana igice cya 12, n'amagambo ya Yesu ni inkuru yabayeho, aho yateguzaga abantu ko igihe cye cyari kirimo kwegereza kugira ngo yicwe, abambwe, ahambwe, maze asoze umurimo wo kuducungura. Umutwe wayo uravuga ngo igihe kirasohoye ngo umwana w'umuntu ahabwe ubwiza bwe. Ariko nongeye no gufata n'uyu mwanya kugira ngo nihanganishe abanyarwanda twese muri iyi minsi twibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. N'ibihe bitoroshye kuri benshi, kandi nk'itorero turabasengera, nk'itorero duhagararanye namwe, kandi nk'itorero turabasaba kugira ngo abakeneye ubufasha bw'amasengesho mujye mutwegera mutubwire, kugira ngo tumenye uko tubasengera ndetse n'uko twababa hafi mu buryo bushoboka bwose, n'ubwo tugomba kuba turi no kubahiriza amabwiriza yo kwirinda gukwirakwiza iki cyorezo cya coronavirus. Ibishoboka byose tuzabikora kugira ngo tubashyigikire. Munyemerere rero dusenge twiragize Imana mbere y'uko tuvuga kuri iri jambo ryayo. Nyagasani Mwami Imana, umwanya nk'uyu nguyu dusengeye Abanyarwanda bose, dusengeye itorero ryawe, dutangira iki gihe cyo kwibuka, turagusabye kugira ngo uze ubane natwe, ukomeze abashegeshwe na Jenoside yakorewe Abatutsi bose, ububake, washyigikire, ubereke mu maso hawe no kugira neza kwawe, kandi ubane natwe twumvira ijambo ryawe. Tubisabye ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Tugira ngo dutangire dusoma imirongo mike muri cya gice cya Yohana 12, turahera ku murongo wa 23 n'uwa 24. Iravuga ngo Yesu arabasubiza ati, igihe kirasohoye umwana w'umuntu ahabwa ubwiza bwe. Ni ukuri ndababwira yuko iyo akabuto k'ishaka kataguye hasi ngo gapfe kagumaho konyine, ariko iyo gapfuye kera imbuto nyinshi. Murongo wa 26, umuntu nankorera ankurikire, kuko aho ndi n'umugaragu wanjye niho azaba. Umuntu nankorera Data azamuha icyubahiro. Mwakire ijambo ry'Imana. Dutekereza kuri aya magambo ngo igihe kirasohoye ngo umwana w'umuntu ahabwe ubwiza bwe, numvise hari ibintu bitatu nshaka kuvuga byonyine bijyanye n'aya magambo. Nta gusaba wowe kugira ngo ugerageze unasomye inkuru yose uyumve, ariko n'aya magambo ari bugufashe mu kuyisobanukirwa. Imana iguhe umugisha. Icya mbere ni uko Yesu koko yabayeho, atura muri iyi si, agenda ahantu hazwi. Abanyabwenge bakoze ubushakashatsi bafite ibi bihamya byinshi. Abashakashatsi batubwira ko inkuru za Yesu arizo nkuru zasakaye ku isi kuruta inkuru z'umuntu uwo ari we wese. Ikindi
yaramamaye kuruta abandi bantu bose. Ibyo nta kubishidikanya. Icya mbere nshaka kuvuga, Yesu yabayeho atura mu isi, abaho nk'umuntu nkawe nanjye, ariko byamusabye gusiga ubwiza bwo mu ijuru. Mu yandi magambo, Yesu yabayeho mu isi ariko we ari Imana. Indirimbo ya 224 mu gushimisha Imana iravuga ngo wasize ubwiza wari ufite mu ijuru ubwo wazaga mu isi Yesu. Nuko urukundo yadukunze rwatumye ata byinshi yigomwa byinshi kugira ngo aze aturane nanjye nawe muri iyi si kugira ngo abashe kuducungura. Ubwo rero byatumaga abantu bamubona nk'umuntu mugenzi wabo, kuko yasangiraga nabo akagendana nabo. Noneho muri uyu murongo aravuze ngo igihe kirasohoye ngo umwana ahabwe ubwiza bwe. Ese ni ubuhe bwiza yavugaga? Ni bwa bundi yahoranye isi n'ijuru bitararemwa. Mu gitabo cy'Abakolosayi habivuga neza igice cya mbere, aravuga ngo niwe shusho y'Imana itagaragara. Bivuze ngo Yesu yaje mu isi kugira ngo yicishe bugufi, ariko afite intego yo kugira ngo dufashe njyewe nawe dusobanukirwe Imana nkuru, Imana itagaragara uko imeze. Nicyo uyu murongo uvuga. Mu Makolosayi haravuga ngo niwe shusho y'Imana itagaragara ngo ndetse byose byaremwe nawe kandi byose biremerwa Yesu. Hari n'ahandi henshi muri Bibiliya hatubwira uburyo yasize intebe yo mu ijuru, ariko yarangiza umurimo wamuzanye akongera agasubira iburyo bwa Data. N'amagambo buri gihe tuje mu materaniro tukavuga kwemera kw'intumwa, tuvugisha kwatura, tukayavugisha iminwa yacu, ariko ndagira ngo tubitekerezeho neza, twemere n'imitima yacu byinjire ko Yesu Kristo yasize byinshi kugira ngo aze mu isi njyewe nawe aducungure. Haleluya. Ntabwo ari umuntu usanzwe, ntabwo ari umuhanuzi nk'abandi bose, ahubwo ari umwana w'Imana, ari Imana nyamana ifite ubushobozi bw'Imana. Nuko araza ata ubwo bwiza bwo mu ijuru, yambara ibibazo nk'ibyo tunyuramo, yambara ingorane nk'izo tunyuramo mu isi, ariko igihe cyari kigeze kugira ngo asubire mu ijuru, asubire mu bwiza yahoranye kera. Icya kabiri, ibyo yabikoze kugira ngo aducungure, kugira ngo ibibazo byawe byose yanyuzemo ari ibibazo byo kugambanirwa. Yagambaniwe n'inshuti, yagambaniwe n'umwigishwa we Yuda Iskariyote. Abantu baramwanze, Bibiliya itubwira ko hari n'igihe cyageraga bagashaka kumutera amabuye. Ibibazo byinshi tunyuramo, byaba ari ubukene, byaba ari ugusonza, byaba ari uguhunga, yabinyuzemo kugira ngo abiducunguremo byose, aduhe ubutsinzi muri ibyo bihe bikomeye. Kandi ikirenze ibyo, muri iki gice yatubwira ko yari yiteguye no kudupfira kubw'urukundo dukunda. Bivuze ngo urupfu rwa Yesu kuri we ntabwo rwamutunguye. Yari aruzi, niyo mpamvu arugereranya n'akabuto k'ishaka iyo kaguye mu butaka ngo kera imbuto nyinshi. Haleluya. Ni izihe mbuto nyinshi urupfu rwa Yesu rweze? Iki gice gitangira kitubwira ngo abantu bari baje kumureba, ngo abantu bitwa bagira iki. Sinzi niba wenda bisobanutse impamvu bavuze ngo bagira iki baza gushaka kureba Yesu. Abagira iki bari abanyamahanga nkanjye nawe. Ubundi inkuru ya Bibiliya itangira Imana itoranya ubwoko bwitwa Abayisiraeli, ariko nabyo biza nyuma y'uko umuntu acumuye akava ku Mana agata ubwiza n'ubusabane yari afitanye n'Imana. Nuko igihe kiragera Imana itoranya ubwoko bw'Abisiraeli, Yesu avukira muri ubwo bwoko. Nuko abo bagendanye, abenshi bari Abisirayeli, bashoboraga gutekereza ko ijambo ry'agakiza ndetse no gucungurwa Yesu yabigishaga ryari ryabo bonyine nk'Abayuda. Ariko Imana ishimwe kuri uyu munsi ngo haza abagira iki baje kureba Yesu. Nuko Yesu ababonye araterura
avuga ayo magambo. Aravuga ngo igihe ni iki ngiki kugira ngo urubuto rw'ishaka rujye mu butaka maze rukure rwere nyinshi. Haleluya. Ubu bwari ubuhanuzi mwene data, bwari ubuhanuzi ku igihe cyari kigeze kugira ngo njyewe nawe tutari Abayuda, twebwe abitwaga abanyamahanga muri kiriya gihe cya Yesu, natwe tugire umucunguzi witwa Yesu Kristo. Imana ishimwe, kandi niko byagenze. Nuko Yesu iki gice gitangira kitubwira ko arimo kubibwira abantu, byageze naho ngaho igice gikomeza kibivuga ko hari n'igihe n'abantu bari bamwegereye bumvise n'ijwi ry'Imana rihamye ibyo avuga, ngo rivuga nk'inkuba, bivuze ngo n'Imana ubwayo yabaga iri kumwe na Yesu kugira ngo ihamye ko ibyo yavugaga byabagarukure. Kuki se Yesu yasize ubwiza bwo mu ijuru kugira ngo kuki yashakaga kuducungura? Ibyo bituzanye ku kindi kintu cy'ingenzi nifuza ko twacaho akarongo. Yesu yashakaga kuducungura kugira ngo adusubize ishusho nziza Imana yaturemeye. Bibiliya itubwira ngo kuko turi abo yaremye, ituremeye imirimo myiza yaduteguriye muri Kristo. Niyo mirimo Imana yari yararemeye Adamu na Eva, ariko bacumuye bayivamo. Nuko Yesu araza kugira ngo duhindure bashya, dusohoze iyo mirimo, imirimo myiza Imana yaturemeye isi n'ijuru bitarabaho. Iyi ni inkuru nziza bene data. Kandi ndababwiza ukuri, Imana imaze kuntangaza kenshi. Nkahura n'umuntu nkabona aranezerewe, ariko yambwira aho Yesu yamuvanye, ugasanga ari hahantu abantu tutatekereza, tutanakibwira. Nicyo cyazanye Yesu kuducungura, kugira ngo adukorere icyo bita restoration, aduhindure bashya, adusane n'imitima. Sinzi niba bigoranye kubyumva ku Banyarwanda, ariko iyo ndebye imyaka 26 ishize, mbona Imana yarakoze umurimo nk'uwo nguwo wo gukora restoration nk'igihugu cy'u Rwanda. Iyo ugeze hanze ukumva ukuntu abantu bubaha u Rwanda, ukumva ubuhamya Abanyarwanda bafite, ukumva ukuntu igihugu cyacu gitangarirwa n'amahanga. Iyo ugeze mu Rwanda ukabona ibyiza dufite, mba mbona uru rugero rwiza rwavuga restoration, rwavuga gusubira n'ubwiza umuntu yari yararemewe mu Mana. Haleluya. Icyo nicyo Pasika itwigisha. Itwigisha ko guhinduka bishoboka, guhindurwa mushya bishoboka, kandi gucungurwa bishoboka. Noneho Bibiliya hano ikanatubwira ko iyo ubisobanukiwe, ukemerera Yesu akaza agakora umurimo mwiza wo kuguhindura, gutangira kuba umwana w'Imana ugendera mu mucyo, ukareka umwijima. Kuko umwijima ni hahandi haba ibyaha, ni hahandi haba ibiteye isoni byose, maze ukemerera Yesu akaguhindura. Ngira ngo mbabwire bene data, Imana iradukunda cyane, yatanze umwana wa Yesu Kristo aba mu isi yicishije bugufi kugira ngo ducungure. Anyura muri ibi byose bitugora, arabyihanganira. Ntabwo byari byoroshye, cyari igikombe kimuremereye, ariko cyishyiraho kugira ngo njyewe nawe aducungure, nawe yaguhindura. Rero iyo Mana ifite ubushobozi. Imana Bibiliya iravuga ngo umwuka wazuye Kristo uri muri twe. Icyo dusabwa ni ukwemerera ugakora umurimo wo kuduhindura, nawe yaguhindura. Ndagira ngo dutekereza kuri aya magambo, dutekereze no kuri bagenzi bacu bakeneye gukomezwa, bakeneye inkomezi muri ibi bihe. Ndagira ngo mbakomeresha amagambo ari muri Zaburiya 34:19, avuga ngo Uwiteka aba hafi y'abafite imitima imenetse, kandi akeza abafite imitima ishenjaguye.
n'amagambo nshaka kubakomeresha mbabwira ngo Uwiteka aracyakeza. Areba imitima imenetse imwifuza akayikeza ishenjaguye. Uwiteka batabare bene Data. Ariko nuri mu cyaha nuri mu ntege nke wagiye kure y'Imana, nawe ndagira ngo mubwire ngo Uwiteka aracyafite imbaraga zo gukiza. Pawulo yarabivuze mu Befeso igice cya kabiri umurongo wa gatanu ngo namwe yarabazuye abari bapfuye bazize ibicumuro byanyu, ngo ubuntu nibwo bwabakijije. Ubuntu bw'Imana buracyakora umurimo wo kuzura. Nibwo bwatumye Yesu yicisha bugufi akambara ishusho y'umwana w'umuntu. Ndagusabira kugira ngo ubusobanukirwe, ndagusabira kugira ngo ubwo buntu bwemere, kandi muri iki gihe twitegura Pasika nubwo wazayizihiriza mu rugo kugira ngo wubahirize amabwiriza meza Leta yaduhaye, kugira ngo uzasabe Imana iyi Pasika izakubere Pasika itandukanye n'izindi zose wabayeho. Imana ikugire neza, Imana iguhe umugisha kuba wumviye ijwi ryayo ugatega amatwi ubutumwa, kandi Imana igukomeze, Imana ikwiteho, Imana igushoboze gusobanukirwa urukundo Yesu agukunda n'impamvu yatumye yiyambura ubwiza bwe ariko nyuma akaza kubwakira, ko koko yapfuye akazuka agasubira mu ijuru aho yahoze mbere akaba yicaye iburyo bwa Data. Duhora tubivuga mu kwemera kw'intumwa ngo hanyuma azagaruka, agarutse muri bwa bwiza, agarukanye igitinyiro ngo aje gucira abakiriho n'abapfuye urubanza. Imana igufashe kugira ngo ubwo azaba agarukanye icyo gitinyiro, nawe uzabe witeguye, waratsindishirijwe n'amaraso ye, waravutse ubwa kabiri, waramwakiriye, waramwizeye, uri mu mubare wo bazamubona bakabaho iteka ryose. Iki nicyo gitsika mutima dufite, kuko abenshi bacu bagiye bari bamwizeye. Niyo mahirwe dufite ko nitugenda neza muri ubu buzima tukaba bizerwa, tuzahura nabo twarangiza tukabana iteka n'iteka mu ijuru n'Umwami wacu Yesu Kristo waducunguye. Imana ibahe umugisha. Reka dusoze dusenga. Mana turakwizeye, Mana turakwiringiye, twizeye na Yesu Kristo umwana wawe w'ikinege watanze kugira ngo yambare ishusho y'umwana w'umuntu, adupfire, aducungure. Kandi koko Mwami Mana turagushimiye ko yadushyiriyeho inzira twebwe abari abanyamahanga yo kubona umuhuza n'Imana. Turagusabye ngo abataramwakira bose bahe kumumenya, bahe kumwizera, bahe no kugira ibyiringiro. Turagushimiye kubw'uyu mwanya uduhaye ndetse ni gahunda y'iminsi 40, ndetse turasabira iki gihe cyo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 kugira ngo uzakiturindiremo nk'igihugu. Mwami Imana ukomeze abo yahungabanyije bose, ubiteho, bahe ibyo bakeneye, babe hafi, we mufasha w'imfubyi n'abatagira shingiro na rugero. Tubisabye ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.